Ego. Biri muri bimwe dutegereje turi mu gihe cy'ubuhanuzi dutegereje kuvuka kwa Kristo. Reka dusome. Turashima Imana tugiriye neza kaba yongeye kuduha ibihe byiza. Ubu turi mu mezi yo gushima, nicyo gituma icyo umuntu ayakora cyose karumva yo banza akazamurira Imana akavuga icyo Imana yakoze. Turi mu mezi yo gushima, turashima Imana ko yongeye kutugirira neza ikaduha ibihe byo guterana. Amen. Dusome gitabo cyo kubara ibice 24 umurongo wa 17. Turaza gusoreza mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana. Iyo turaza gusoma igice cya 3 murongo wa 8. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ati, ndamureba ariko subu, ndamwitegereza ariko ntandi bugufi. Inyenyeri izakomoka mu bwoko bwa Yakobo, inkoni y'ubwami izaboneka iturutse mu bwoko bwa Isiraheli. Izaragira inkiko z'i Mowabu, izatsinda hasi abasheti bose. Amen. Dusoreze mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 3 umurongo wa 8. Haravuga ngo ukora ibyaha n'uwa Satani, kuko uhereye mbere na mbere Satani akora ibyaha. Ibyo umwami Imana yerekaniwe n'ibi ni ukugira ngo amareho imirimo ya Satani. Amen. Haleluya. Mwikirize cyane. Haleluya. Turi mu gihe cyo kuvuka kwa Yesu. Amen. Haleluya. Turi mu gihe cy'ubuhanuzi bwo kuvuka kwa Yesu. Kandi abahanuzi benshi baramuhanuye, abahanuzi bagenda bavuga ibitandukanye kuri Yesu. Narimo soma Bibiliya nsanga Bibiliya yose buri ikubiyemo amakuru ya Yesu, uhereye mu itangiriro ukagera mu byahishu. Bose bavuga amakuru ya Yesu. Haleluya. Kandi bagiye bamuhanura hakiri imyaka myinshi. Narimo soma ubuhanuzi bwa Yesaya. Yesaya yabanjije kumuhanura ngo hashire imyaka 700. Haleluya. Arimo avuga ngo dore umwari azasama inda. Yewe Maria, umebarikiwa na Bwana. Yewe Maria, nitoka kwa Mungu Mesia. Tumepewa kitoto
kichanga ataimiliki nyumba ya Yakobo na ufalme wake hauna mwisho. Haleluya! Umwara za saminda zari bigoye muri cyo gihe umwari gusaminda yusomye neza mwenye seheri bagira gitege ku umwana w'umukobwa yasamaginda kwari kumukura mu murwa bakajana ari ko sarango hanure aravuga ngo umwari usomye neza igice cha karindwi umurongo wa 14 cha cyenda yaze kuvuga amazina aravuga ngo umwari ngo azasama inda kandi azazara. Mimi simjue mume tangia utoto wangu, mimi bikira itawezekanaje? Jambo hili ligeni katika maisha yangu, mimi bikira, mimi simjue mume. Hallelujah! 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 Ike malaika yamanutse ngo ashiriye Maria mesa nyuka kandi moturirinze yaramubwiye ngo yatangaye bakiri mu ndamukanye ngo aramubwira ngo urahiriwe uhiriwe we Maria ngo aravuga ati nasomye biravuga ngo atangazwa n'iyo ndamukanye iki kintu wa ushiraho uhiriwe we niki. Hallelujah. Aramubwira ngo marayika ngo aramubwira ngo kuzaniye amakuru uzasaminda. Tubazaniye amakuru ko Kristo agiye kuvuka. Ni turangiza turasoza tubabwira bimwe mu ntego zazanye Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Abubwiye Maria musubizira ijambo aravuga ngo kubona nganye gutya sinzi umugabo sinaryamana n'umugabo ngo bizashoboka iyo message utanze izogenda gute konta mitwarire mibi bigeze ariko aramubwira ngo umwuka. Haleluya! Umwuka ngo azakuzaho, umwuka azakutwikira. Yamuhaye ikindi kimenyetso gifati ku muntu wose yobona aramubwira ngo ubu ndimo nguheza imesaje ngo namubyara wawe Elizabeth ubu ngo aratwite inda y'amezi atandatu. Maria burya mwese natwe iyo bakubwiye ikimenyetso ni kuvuga ngo urakibona ntubugishidikanyije. Amen. None bakubwiye ngo uzo baguhanuri hano ngo nugera hariya ku muhanda reka tuvuge amafaranga ni abantu bakunda ngo umuntu araguha thanks wagera hariya ku muhanda ati akira bwa buhanuzi wabuka ibipinze wabuga ati message kabisa niyo aramubwira ngo mubyara wawe Elizabeth ubu ngo aratwite inda y'amezi. Haleluya! Ubuhanuzi bwavugaga kuri Yesu. Iyo usomye narimo soma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka abantu bagiye babwirwa Yesu gutandukanye. Simeoni iwe yari yarabwiwe ko atazapfa atabonye agakiza ka Israheli. Haleluya! Ngo arategereza, arategereza, arategereza Simeoni. Hari ijambo umuvuga butumwa yavuze cyari igitangaza muri mze yaravuze ngo si byo gushidikanya ngo ubwire ubw'Imana ngo burakomeye. Imana kwerekanwa ari umuntu igakorerwa imihango yose yose ya kimuntu. Simeoni yarageze bari bageze ku muhango ngo kuba bazita kugasana yego kujana umwana kumuhesha umugisha bari bajanye Yesu kuja kumuhesha umugisha. Simeoni yibuka ko yari afite iryo sezerano rivuga ngo ntazapfa atabonye agakiza ka Israheli. Nasomye Bibiliya ngo abonye bazanye umwana ngo aratambuka ngo afate umwana ngo arangije gufata umwana nawe ngo avuge ijambo. Haleluya! Aravuga ngo mwami Imana icyo wari warasezeranije umugaragu wawe niki
wari warambwiye ko tazafa tabonye agakiza ka Israheli ngo aho bigera yaha ngo sezerere umugaragu wawe nigendera amahoro amubona ko aragakiza ka Israheli nasomye biravuga ngo ayo magambo ngo arongera kutangaza kandi Mariya ese aya magambo azavugwa kuri uyu mwana ngo amusubije ababyeyi ngo hariho n'undi mupfakazi ariko uyu mupfakazi ngo wari waramaranye n'umugabo imyaka ingahe irindwi amara imyaka 40 nawe ngo ategereje ariko igitangaza umuntu asigaye ngo yemwe ntako atari yaragize kwihangana ngo ntako atari yaragize myaka irindwi ariko Ana yovuga ati mada zakugendeye gute nagize 84 kandi ngo arimo yinginga Imana ari mu nguni y'urusengero ari masenga Imana nawe Bibiliya yavuze ngo asubira mu magambo nk'aya mbere aravuga ngo mwami naje nsezerera umugaragu kazi wawe naje ngenda amahoro icyo nari narabwiwe ndakibonye haleluya narimo soma Yesaya ngo asubiye kumubona mu gice cya 9 umurongo wa 5 ari ku buhanuzi ngo ahita avuga noneho kandi ngo yarataravuka aravuga ngo umwana yatuvukiye ngo duhawe umwana w'umuhungu ubutware ngo buzaba ku bitugusi azitwa igitangaza umujyanama ukomeye data wa twese ngo umwami w'amahoro haleluya gutegeka kwe haleluya gutegeka kwe n'ubutware bwe buzaba ku bitugusi haleluya uwo nawe yaramuhanuye Abraham nawe ngo yabonye mu shusho y'imfizi y'intama Abrahamu yigeze kumubona mu shusho y'imfizi y'intama icyo gihe yari gifashwe n'ibihe ibyo bihe birarange dore nk'uko araje uri ya Yesu araje ni mwiza kikizo bazuwa haleluya Abrahamu niwe mubona mu shusho y'imfizi iyo usomye neza gice cya 22 mu itangiriro murongo wa 14 niho uzuvuga ayo makuru Abraham amubona mu shusho y'imfizi amubona ngo aje ngo acungure umwana wiwe cyo gihe yari gifashwe n'ibihe ibyo bihe birara dore Yesu araje nguri ya Yesu araje ni mwiza nk'ikizo bazuba ngo yumvijwe igiswari kiza kivuga ngo akayisikia sauti tamu mno ngo aramubwira ngo hindukira urebe imfizi nta ngo ariko icyo gihe ngo yari igifashwe n'ibi uwo ni Kristo haleluya yari yashuriwe Kristo kuko ya Abrahamu yashuriwe amagambo menshi yahise ayishurirwa n'umuzuko haleluya ayishurirwa n'umuzuko barimo bagenda n'umwana kandi ntahandi yari yabibona ariko uwo munsi umwana aramubwira ngo ese papa ko nimo mbona dufite inkwi tukaba dufite mukunda kucita icuma ariko umwana w'intama w'igitambo uri hehe agisigaye ngo akamujibu na imani isiyo na shaka wala kuzalia ngo akamujibu kondoo mume wa shukurani ni na sadiki Mungu atajipati umwana w'intama w'igitambo ngo ndizera kuko Imana haleluya curanga je nyine nta wundi muntu uraha dushima Imana ko yaduhaye Yesu Kristo haleluya Imana yatugiriye neza ah!
Imana yamukoreye aravuga ati sigaye ndara muri etage kandi ntayo twagiraga yarageze mu isoko yamayiririza abantu atwenye ni Imana yakose nuzoza wibuka Imana yakose nico gitwamuza ngo mvavuga ngo nunacibuka uture nituro abandi ntibaza bagira ngo biseke biraha iyo yibutse Imana yakose azabasa bigende gute hari umugabo wari muduha ubuhamya ukunda abandi basobanukiwe ikintu cyo gukorera Imana ndatangara hariya muri Kenya ngo yarimo agenda mu modokari ngo abone umuntu ufite bibiri harimo azatse byagenze gute ngiye mu materaniro yo mwe muracyabona umwanya wo kuja mu materaniro ati hagarara nkwereke afungura gatiriware ngo akuramo ikiyamvelope kirimo inote atakira ikindi cyacu mushiko ntangire ngwagira ngo agenda tugaruka garuka ari kindi nibutse ngo arasubira kuramwo ni yakabiri atakira namashimwe sinotanga cya 10 ngo ndeke gutanga ituro ry'ishimwe wowe ugiri wa mahirwe ukabona umwanya wo guterana nje ntawombonye ariko atitaye ngo kijanye muri Betami Restoration Methodist oya ahabera abateraniye untangiriye envelope amen. Hola, smile, Vinay. Shogan, Habila. Trimouille. Zokui, vous cacouchou. Alléluia. Aya magambo, toi, sonne. Na magambo, ya baram, na barak. Baram, baraki. Watumakuri baram. Aramu giranguzaze. Nous visse kugo, kogais de heribgash. Kandiba fitim baraga. Bagiye bubika amami naman ariko nkuzi ijambo baravuze ngo icuvuze kizaki ngwino uvumira buri ya bwoko ngo ndebe ko nobushobora takidi cobu dushoboza ukuye umuvu ubuvume imbaraga zishire mbaneshe nasomye biriya iravuga ngo atumaye intumwa za mbere nti bizakunda baramu ngo akabaza uwiteka we ngende oya bakanire ntandu ugenda ngo intumwa ya gatatu arongera ngo abase ngo iramubwira ngo genda ariko imubwira ijambo iravuga ngo ugende ujane nizo ntumwa za Barak ngo ariko icyo ngushira mu kanwa ariko uzajya uvuga kamwa menye umwazi ebangere nangwa ndagotuje nava letero mwazi muija govushambale vene higululino kerabutwa lukiza Yesu haleluya haleluya baramu waragenda ngwashite arabubwira gusangwa icyukora niki icukora niki ngugende untambira ibitambo birindwi tuje ku musozi ngutambira ibitambo birindwi nuragiza gutamba ngo ndavuga ijambo biriya yavuze ngo arabitamba arangije kubitamba bari kukanunga ku musozi ngo aramubwira ngo ngaho ga gira icu uvuga kuri ubu bwoko muraza kumva ukuntu nawe yabonye Kristo arabanza ngo mbere yuko bavuma ngo akavuga amagambo asa nkayo yo kubahesha umugisha ngo aravuga ngo ayi ngo dore uko bazabagandika mu misozi haleluya ola beni sanvilai dore uko ngo bamese aravuga ngo nubwoko ngo ndiko ndabitegereza ngo nubwoko butuye ukwabwo nta nuwo burakarira nta nuwo buvuma
numuvuma nta muvumo wamufata burya nta numuntu ujya umuvuga nabe burya nubigerageje wese ntagubwa neza ijambo ry'Imana rimwe tumukiranutse bene nk'uwo kuko aba yarababariwe ibicumuro bye numuvuma nta muvumo wamufata burya nta numuntu ujya umuvuga nabe kuko nubigerageje wese ntagubwa neza Haleluya warora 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 kugira ngo ya ahangaha tantaneti wakira hatuvaha ngo amujana mwirango ku musozi wa Pisiga ngo arongera atamba ibindi bitambo birindwe aravuga ngo ngaho subira Nina mtazama lakini ata tata tokea kwa Yakobo kutabiliwa kwa Yesu aliyotabiliwa na Balaamu mwana wa Beori Amen. Bless my child. Hallelujah. No, ngo yongeye kubareba avuga ijambo. Hallelujah. Aravuga ngo ndamureba ariko su. Aba babonyemo Kristo. Aravuga ngo ndabareba ariko su. Ngo ndabwitegereza ariko ngo ntandi bugufi. Ngo inyenyeri ngo izaturuka mu bwoko bwa Yakobo. Ngo ni inkoni y'ubwa. Hallelujah. Ngo tizava mu nzu ya Yakobo. Narimo soma inyenyeri n'inkoni iravuga ngo ni umutware ngo uzaza ngo afite imbaraga ngo zo gutsinda ngo abanzi b'ubwoko bw'Imana Haleluya aravuga ngo ishampa aho bigeza ngo ishampa ngo ngapfurupfu ngo rumeze nk'urwabo ngo niherezo ryanje ngo rikamera kiryabo arongera aramubwira ngo hari ikindi mbonye ngo ndiko ndabareba nkabona ngo ubabunzemo ngo ameze nk'intare y'ingore ngo ibunze mu bibwana ariko ngo avuge kuvumbuka ngo ivumbuka ngo nk'intare ngo y'ingabo ngo kubera ko ngo ntizirya ngo itarabona umuhigo aravuga ngo ninde ubavumbura uba baravuga ati ibintu nkore wenda kuzanye kuvuma kurahesha umugisha aravuga ngo niki narakubwiye mu masezerano ndakubwira ngo ishimana izashira mu kanwa nico nzavuga ico yari mareba niki yarebye Kristo abona Kristo atubunzemo nico cyatumye umwanditsi avuga ngo abari muri Kristo Yesu tateka bazagira gute bazakirwa Haleluya abari muri Kristo Yesu tateka bazakirwa natwe turahaguruka tuje i Betelehemu dusanga rwa ruhinja niko kurushema shima shima rurema shima shima we usumba byose shima rurema shima rurema shiye amahoro twese shima urema shima shima we usumba byose shima urema shima urema shima amahoro haleluya twavuze ngo twese iyo bavuze twese sintebe byiri z'imbere nukuvuga ngo nabari umateraniro bose twaraho turaririye umukunzi n'ijuru maze tugogwa nitubo norango shima nure twese nurema we usumba byose shima nurema Oh, amahoro abemisi
natwe tuhaguruka tuje imbere usangayo dusangayo barukija ikoko Basse, tabombise, nibizaririmba tenare, tabombise, nibizayaririmba yose, tabombise, icyo nzi nokwimaniza turirimbira, icyo nzi nokwimaniza twakira n'indirimbo, mana ndagusaba iherezo ryiza, mana ndagusaba iherezo ryiza. Shinganye auza musanga hoso yumubaha byashoboka ko amurusha mashuri ushobora kumurusha nuburanga wamurusha kubyara abana benshi ariko numubona yumubaha Pema odina sifari habela ribari bari bari Krime la sifaride. Ikindi umuntu kuwabashinganye auza musanga hose uyu mwubaha auza sanga umukobwa ubaha imana uje wirinda mukumuvogera niba ari umusore akaba yubaha imana yacu we kumusuzugura ngo ubone ntamibereho afite Ijambo ry'Imana rimwe tumukira n'utsibene nguwo Haleluya haleluya Reka tuje mu ntego yasanye Yesu Uko we yarazi intego yamuzanye
kukowe kukowe yasi intego intego ya mosanye ishano ishano ku tamukorera kuri byo byose wibuke kaye tukuza muri yashe yashe yoroshe mumana wina ariko aza garuka meze sitaruza yesha haleluya turi ku ntego yazanye Yesu pasteri ndamye nasome muri ya bibiliya ijambo ry'Imana icambere haleluya yaje kumaraho imirimo ya satani soma rwandiko rwa mbere rwa Yohana harya twasomye igice cya gatatu umurongo wa munani yaje kumaraho imirimo ya satani igice cya gatatu umurongo wa munani ukora ibyaha n'uwa satani kuko kuva na mbere mbere na mbere satani akora ibyaha niwe se wiza icyazanye umwana w'Imana ku isi ni kugira ngo atsembe ibikorwa bya satani amen icyazanye umwana w'Imana icyazanye Yesu ngo ni kugira ngo amareho imirimo yose haleluya iyo mirimo yose y'umwijima ya satani kuko yavuze ngo satani icyo yakoraga niwe se w'ikibi niwe se w'ibyaha byose ariko Yesu yaje kugira ngo amareho zirimburu zicepe amen icyo ni kimwe yaje kumaraho imirimo ya satani ikindi yaje ngo ari umutambyi usomye igitabo cy'Abaheburayo igice cya gatanu umurongo wa gatanu yaje ari umutambyi mukuru somye biriya yavuze ngo yaje ari umutambyi mu cyimbo cya Melkisedeki igihe abatambyi bahoraga batamba ariko ntibibashe gukuraho icyaha yes ngo aze ari umutambyi ukuraho ibyaha haleluya ngabaririmbye Haleluya. Haleluya. Amaze gukora icyaha bizanira umuvumo birizivuga ngo Adamu wa kabiri ngo aza ruwo kutwungana Imana. Haleluya. Aza rutwungana Imana. Icyaha aza kuraho icyaha cy'inkomo. Katwihute. Koko somye kandi cyakane kiravuga ngo aza gukiza abantu ibyaha byabo. Usomye nubundi muri Matayo igice cya mbere umurongo wa 21 aza gukuraho bangonge usome mwihangane ni gitaramo no gupasanya turi hafi gusoza ko turabwira bimwe mu ntego zazanye Yesu yaje gukuraho ibyaha kuko twabivuze haruguru ibyaha byabo Matayo kuko aho igice cya mbere umurongo wa 21 wahabonye yasoma amen haleluya aho ni mu buhanuzi
nubundi yaravuze ngo azabyara umuhungu kuko nguwo ni uzaza gukuraho ibyaha by'abantu by'abari mu isi. Haleluya. Ni uzaza gukuraho ibyaha. Kimwe mu bihe bizazanye Yesu ni ugukuraho ibyaha. Umuntu namwege azakurwaho nutumbira Yesu. Haleluya. Nutumbira Yesu. Haleluya. Usomye nubundi muri Yesaya, ntabwo turi basome yindi ntego ya muzanye igice cya 61 na rimwe murongo wa mbere. Uravuga ngo yaje kuvura imvune zo mu mitima. Yesu ni wa wanyine uzuvura imvune zo mu mitima. Imvune zo mu mitima sizi n'agahinda umuntu aba afite mu mutima n'ibindi bimugoye. Intego yazanye Yesu ni ukugira ngo atuvure, ni ukutwungana n'Imana. Ngo yaje kandi kumenyesha imbohe ko zibohorwa. Yesu yazanye intego. Haleluya. Yazanye intego yo kugira ngo amenyeshe imbohe. Rero ni umwanya wacu kugira ngo dutumbire Yesu, kuko icya mbere dusaba ni ugukuraho ibyaha. Yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihana ndizera arankiza. Ibyo biriba nibyo mvuga kimashe mu mukizo udasiba. Yambwiye ko haleluya munyazaha ihana ndizera arankiza. Ibyo niririmba ibyo mvuga kimashe mu mukizo udasiba. Nta kindi kugira ngo Yesu avukire muri nuko twihana. Muri mzi yavuze ngo yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihana ndizera ndakira. Ubu ibyo ndirimba n'ibyo mvuga ndashima umukiza. Bene Data, kugira ngo Yesu avukire hagati muri twe nuko tubanza tukihana, tugakuraho icyaha n'igisa n'icyaha n'ikidutandukanya n'Imana, kugira ngo Kristo abone icumbi muri twebwe. Amen. Mukozi Yesu kakosa nafasi Beterehemu wageni wameja. Mukozi Yesu kakosa nafasi Beterehemu atale ohi eko atue kibado wamejaza wageni mioyoni mwao, wageni wao ni zambi. Ndugu, unazo zambi gani zinazosababisha Yesu akose nafasi? Fungua moyo wako umuruhusu Bwana Yesu azaliwe ndani yako. Mu mitima y'abantu bakuremo isaha kugira ngo Yesu abone uko avukira hagati muri bo. Ndugu, unazo zambi gani zinazosababisha Yesu akose nafasi? Byaha bituma Yesu atabona umwanya muri wewe. Ariko ubu ngubu, haleluya, reka dusabe turasoje. Muntu umva ko twamufasha kwinginga Imana kugira ngo Imana ikomeze itegure umutima we kugira ngo aje kwakira ivuka ry'umwami Yesu. Kuwa gatanu bazababwira amakuru, zababwira amakuru yuko Yesu yavutse. Kuko Yesu yavutse, kuko Yesu yavutse. Tut
tishima muki Oh to tishima muki Reka dusabe muntu umva ko twafatikanya gusenga tukinginga imana kugira ngo imana itegure mu mutima we kugira ngo Kristo avukire muri we nahaguruke nahaguruka umva two mufasha gusenga imana arakoze mwene data Tutishimwa mukiza Tutishimwa mukiza Tutishimwa Tutishimwa mukiza Tutishimwa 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 mukiza Oh Tutishimwa Abinda Tutishimwa mu mutima we Kristo avukire muri we bagize neza bene da nundi wayo umva two mufasha nave hasi ave hasi twinginga imana tubwira imana ngoma utegura umutima we kugira ngo yakire akwakire muri we haleluya dusubire mu gitero kivuga ngo uwo mwanya haza umutwe w'ingabo zo mwijuru kugira ngo nundi wese wumva ko twamufasha gusenga Avehas, ni turangiza turaja kumva bay pasteur ndamye microphone dufatikanye dusengera imitima kugira ngo twese imana Kristo avukire muri twebwe mitima yacu yemere kwakira itegure kwakira Kristo ngaho reba Kristo James mu dufashe Rema, rema, hey.